ubu ngubu ugiye kumubonera hano urebe ibyo Jose nakubwiye niba aribyo. Ikaze mu kiganiro. We're the best, njye namwe turi perfect. We're the best, tubereye gukundana. We're the best, n'ukuri turakundana. Yeah, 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 turi perfect. Yes. Jose, urakoze kuturirimbira. Ndakoze kuririmba? Eh. Nakoze kumushimira. Sando. Ariko mfotora neza. Fotora neza kabisa. Wa fotoye nyine. Fotora neza mana yanjye. Nyamara imvugo yanjye niyo ngiro. Yoka ko nabwiye? Nabwiye ngo umaze kubyimba. Nese yago? Eh. Mu bintu navuze ikitari cyo niki? Eh nibyo. Ariko wera kirubona. Nese ni nagari byo ko biri kose mbivuga. Nawe nicara nakubeshyera. Nabeshye. Nagombe. Sano. Karame. Zima. Huh? Zima, uzima umeze gute? Uzima, uzima kwa mzuri sana. Zima ni uzima. Aha. Eh, uzima ni uzima. Nabaje senyewe ni uzima umeze gute ati uzima ni uzima. Eh. Eh. Hayo nawe uzima ni uzima. Sawa. Poa poa. Okay. Ikaze mu kigani. Urakoze. Ni ari ne sano atangiye bibwira mu buryo bwa gihanzi, niwe twibwe kano kanya. Hanyuma niba wifuza kugira icyo mubaza ku murongo wa telefone zo kari 8831 7919 niyo nimero watubonaho irango kuri screen zanyu 0788 7919. Waba uri kuri radio cyangwa se kuri televiziyo kano kanya hose wadufatisha. Ari ne sano tumaye ikaze atubone indirimbo nshyashya. Indirimbo yitwa For Us. For Us. Umaze kugira indirimbo zingahe ari ne sano? Zirindwi. Zirindwi. Iya mbere urayibuka? Yitwa Witinda. Okay. Akantu gatoya kuri kamera yawe iyi ngiyi. Okay. Ugiye kudukorera akantu kameze nka mashup. Witinda uzamuke ugere ku ndirimbo y'ubu ngubu ariyo For Us. Niba uzi ukuri. Okay. Yego ikizami cya Danze. Amasegonda abiri atatu anatanu gutyo. Okay. Aho kantu ndagakeneye. Okay. This is Witinda. Ndabibona mu maso yawe nakubisa. Ari wowe anzuru urukundo rwanjye burya sheri naremewe wowe n'ukuri burya naremewe wowe reka urukundo rwihorere aho amarangamutima njyeza niho ngarukira reka urukundo rwihorere aho umutima ukujyana ariho twerekeza you're my pen killer with the best njye nawe turi perfect. We're the best, tubereye gukundana. We're the best, n'ukuri turakundana. We're the best, yeah, yeah. Twarabitangiye, tuzabirangiza. Ibi ni byacu, tubiziranyeho. Oh, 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 yeah, yeah, turi perfect. Yes. Uzi ko waririmbaga nka ruha? Niwe wari uri ku ruha. Waririmbaga akaba ari njyewe uruha. Nyamirambo. Umuntu akaba inyamirambo. Akaba umusitari igihugu cyose. Mwaririmbye zinga ariko nta kintu ubonamo. Ariko hagati aho ngaho yago na Aline. Ako Federer arabizi ko yagiye abibona kenshi. Njye nigisha neza umuziki. Buri imbuto zanjye muzazimye, njye muzibonera mu bantu nka bari.
nabayago nabayago yego wenyine yarampingushyemo gake yakoze indirimbo yanga kuba hiti ubwo ntago uri wazani nezo warigishije yego kuri nuka vinyamira bukumva kuri royo ukamva kuri tv one ukamva kuri rtv ukamva kuri tv tv kuri radio this mu gihe gitoya kinaramaze gutyo Ay Finest vocalist. Ni gute izuke bayisubije ngo akabiri ndakureba ndategereza. Kwigisha imico mibi mama. Imico mibi. Iyo ufite akazuke nkaka uri kumwe n'umwana nk'uyu. Jesus yago. Cyangwa nkawe. Njyewe ntabwo nemerewe kuvuga uhari. Jesia. Ntabwo mbabizi. Arenge ubiziranyeho nawe. Ugomba. Ejo maji ari nejo ni ryari magic nakiri umushitsi neza ndamubyinisha urumva twemera no kubicupa urumva twarabitangiye tuzabirangiza mwabirangiza ko mubirangirizemo hano ubiziranye kucyo batwashimye byacu kumugaragara oya kiri mubonamo zezare na abature yego nago bibaho Sano kwicaye iruhande gutya By the way, Sano yambaye neza. Yambaye neza nyine. Wabibonye? Sano yambaye neza, inkweto nziza. Nubwo ngiye nongera kuvuga. Nabikunze cyane. Imyambarire yawe y'uyu munsi ya imiza. Powered by White Killer. Sano tubwire, indirimbo yakozwe na Medbeat Production? Yes. Video? Medisane. Hanyuma mbonyemo ifoto ya Bravan niyo were ku mukunzi wawe na ku mukunzi niyo kwereka ngo ati ibi ni ibiki story kabiratangiye kubera iki mwahisemo gukoresha ifoto ya Bravan cyangwa uri kumwe na Bravan hari impamvu zitandukanye ya mbere nuko abantu benshi nyuma yuko dusohora indirimbo bavuze ngo turakundana bla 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 so ingi yari nka continuation ya with the best icya kabiri nuko nagira ngo nerekane abantu batekereza ko abakobwa babaririmbye ko like yubonanye n'umuntu wenda nk'urugero nk'umuntu akabonana umukobwa w'umuririmbyi runaka n'umuhungu w'umuririmbyi ntugahita utekereza ko nyine ari urukundo bishobora no kugutanya n'umukunzi wawe kubera ko batekereje ko muri mu rukundo kubera ko mwaririmbye indirimbo y'urukundo kandi mu by'ukuri biba ari akazi so abakobwa b'abahanzi abakobwa abanyarwandakazi b'abahanzi cyangwa muri rusange abahanzikazi bose ntabwo ariko umuntu wese dukoranyeho tubwiranye amagambo y'uburyo n'ibiki byose ntabwo ariko aba ari byo ahubwo inshuro nyinshi biba ari akazi ubwo bibazaga impamvu ifoto irimo hariya nta kintu kirimo ahubwo ukibonemo nta kirimo Arindi Sano is a uprising artist female artist from Rwanda so how do you see the growing up of music especially female artists from Rwanda the growing up yes it is okay it's not bad but again it's not as big as the growing up of male artists in the Rwandan industry so why I think it's just time let's give it time because in 5 years like 5 years ago it was not like this I was not here and other fellow female artists like me like 10 of okay 5 of them that we are here today together that I'm with today we're not here so it means that we are growing not as fast as boys but we are also growing so it's just a matter of time if we give it other 5 years we will be even more nikatukiri kuri ako kantu wenda anisano numuhanzi uki uri kuzamuka kandi ari gukora neza ku buryo ubibona ko nyine gukora ari kuzamuka none imbaraga ubona koko zikenewe mu muziki aka kanya muri iki gihe turimo of course ariko ya mu kuzamuka kwawe nanone indirimbo with the best uheruka gukora wayikoranye na Ivan Buravan avuga ko ari umuhanzi nawe utamaze igihe kinini cyane mu muziki ariko uhagaze neza mu muziki nyarwanda noneho tukiri kuvuga kuri ibyo by'abahanzikazi kubera iki ntago turi ku rugero ntago muri ku rugero rumwe n'urwa
sore cyangwa se igitsina gabo nkuko nabivuga gutyo noneho utubwiye ko mu myaka 5 ari uko bya bimeze naka kanya ruko bimeze ariko still ujya kwifashisha wenda umuntu kugira ngo uzamuye indirimbo yawe na n'urwego rwa kuri muzika wifashishije umusore araba hari abahanzi kazi bazwi nka Knowless hari Charlie Nina hari Oda Paccy hari baratandukanye bahari kandi bari ku rwego navuga rwiza bazwi kuki utaregera mu wenda nka Knowless cyangwa se abandi ari kubazwa mu Rwanda muri make kugira ngo atari no kubera izina ryabo gusa juste kugera wenda munatwereke ko mu hagati yanyu harimo ubufatanye impamvu nkuko wabivuze ni umuhanzi uri kuzamuka iyo umuhanzi ari kuzamuka bamaze igihe gito gishoboka mu muziki so ntabwo ibintu byose wabikorera icyarimwe like maze umwaka umwe n'igice mu muziki mbikora by'ubunyamwuga so nago nahita nkorera ibintu byose icyarimwe ngo mitenegera abantu bose icyarimwe so bigenda biza step by step so buriya nabyo bizaza ariko ngira ngo nibyabaye nabyo si bibi kuko hari umuhanzi w'umukobwa mugenzi wanjye twakoranye nkanjye ku rwego rwanjye nari ngusanjije yes so ngira ngo ngire icyo kibazo nago nyifite cyane kandi n'ibindi bizagenda biza kuko ndacyakora ndacyafite igihe gito ndacyafite n'igihe kirekire cyane cyo kuba muri ibi bintu ubundi bihagaze gute ubufatanye mubona gute ubufatanye ntago buhambaye ntago bambaye ariko ngira impamvu butanahambaye nuko nta n'abari mu benshi ariko barahari bake beza oya ntago bivuga ngo bake beza barahari ufata ikiyiko ukakita ikiyiko n'igitiyo kinini ukakita igitiyo kinini sasa muri abo bake ubufatanye wowe nka linsano kuko bake bahari bakoze ikintu n'ubundi kiragaragara ntabwo byabuza kugaragara ubundi muri rusange ubwo bufatanye burahari wowe urabibona ubufatanye ok ku giti cyanjye njyewe burahari kuko urugero ngezeho uwanyegera wese ari umukobwa icyo nshoboye nakimufasha nk'uko namwe mwabibonye ariko sinzi wenda muri rusange ntago bigaragara cyane ko dufatanya ariko nanone impamvu bitagaragara cyane ni ukubera ko ntago turenze 10 nabo banza batageramo so nyine ni nko mu ishuri se navuga iyo abanyeshuri ari bakeya hari igihe utabona success nyine cyangwa ukabona bose batsinze kubera ko nyine ubona ko ari like iyo ibintu ari bikeya n'ubundi umusaruro ntago ugaragara cyane ntago wabigereranya n'ubugande ubugande baba hari benshi nubwo tuba tuzi bakeya cyangwa no mu bindi bihugu nyine duturanye dufatiraho nk'urugero so bizaza reka tubihereze imyaka 5 nk'uko yabitubwiye turebe uko bizaba byifashe ubwo ni muri 2024 ngira ngo na gatanu tuvuge na gatanu wewe ubutumwa bwa nyuma wagenera abanyarwanda bari badukurikiye kano kanya kuri TV 10 baba bari hanze y'u Rwanda ndetse n'abari mu gihugu ndabanza gushimira team yanyakiriye muri rusange mwakoze cyane ikindi ndashimira abanyarwanda badukurikiye muri aka kanya ku batari banzi mwamenye nitwa Linsano ndi umuhanzi w'umunyarwandakazi ubikunda kandi ubikora ubishatse mfite indirimbo nshyashya rero yitwa For Us iri kuri YouTube channel yanjye mwagenda mukayireba mugatanga comments kugira ngo ubutaha wenda aho ntakoze neza nzahakosore hanyuma mukanayisangiza n'abandi ko ndabizi ko byinshi muri bubikunde ikindi reka tubonane ahandi murakoze cyane.